ikintu nababwira aho ngaho nababwira ko nyine ibyiza byose bihora biri imbere ntago nta level ujye ugeraho wumve ko ihagije uba ugomba nyine gutera imbere muri byose nyine ukareba ikizakurikira aho uri ako kanya ikintu nabonye nyine cyabaye ku bakobwa bagenzi banjye ni ugutwita nyine utararangiza amashuri nicyo kintu nabonye nyine kibabaza cyane gucikisha amashuri muri make nanone nongeye kubasuhuza mukomeje gukurikirana gadi tivi sho nk'ibisanzwe tugenda turacyabazanira udushya tugiye dutandukanye uyu munsi nazanye na mushiki wanjye bamwita dina mutarutwa angelique kuri uyu munsi rero tuvugana uri imbere ya kamera za gadi tivi sho byakiye gute ni ibintu bishimishije cyane mbese ndabyishimiye muri make dina mutarutwa afite imyaka ingahe mfite imyaka 20 y'ubukuru ku myaka yawe 20 ugeze mu mwaka wa kangahe w'amashuri ndi mu mwaka wa mbere wa kaminuza umwaka wa mbere wa kaminuza ku myaka yawe 20 wagenze neza mu mashuri naragerageje ko nshaka namwe sibi reka oke ni irihe banga wakoresheje wenda ngo ubwire abakobwa wenda bagenzi bawe ushobora kuba wenda byaranze ibanga nabwira abakobwa bagenzi banjye nakoresheje no gutrying hard kandi ku never giving up mu byo bakora byose dina ubungubu uri muri kaminuza hari abakobwa wenda bagenzi batabonye mu mahirwe bavuga ati ngenge ngomba kwatendinga school nyine nkajya muri kaminuza we wumva ko kurangiza high school bihagije wamubwira iki namubwira ko hari byinshi biba biri imbere aho aba yarageze muri secondaire ntabwo haba hahagije aba agomba gutera indi ntambwe akajya kureba icyo yakongera muri kaminuza oke wenda dushobora kuvuga ibi bintu bishobora kuba imbogamizi zituma umwana w'umukobwa atatendinga school ngo ajye muri kaminuza icya mbere wenda ugerageza ntazivuze wowe zivugire icya mbere ngiye mbona bishobora kuba ari ubushobozi bukeya ikindi nicyo ngicyo mbona cyane nicyo ngicyo ubona hari ikindi wenda gishobora gutuma atatendinga school wenda bihita bimuca kimwe urugero gutwara inda zitateganyijwe ibiyobyabwenge n'abakobwa basigaye babinywa sibyo wenda peer pressure wenda urungano rw'agakungu n'ibindi byinshi ntiyezeye nama wabwira abakobwa bameze gutyo ikintu nababwira aho ngaho nababwira ko nyine ibyiza byose bihora biri imbere ntago nta level ujye ugeraho wumve ko ihagije uba ugomba nyine gutera imbere muri byose nyine ukareba ikizakurikira aho uri ako kanya ikindi nyine nyine wenda tuvuge ku bakobwa banywa ibiyobyabwenge hari igihe banywa ibiyobyabwenge mu by'ukuri nta kintu avuze sibyo yaba ngawe ikintu twabagiramo inama nyine twababwira ko ibiyobyabwenge atari byiza nyine ko byakwica ejo hazaza hawe kandi ejo heza haraharanirwa uba ugomba kubategura nyine muri aka kanya turimo tujye ku kintu wenda cyo hari ikintu giharaye muri iyi minsi ugasanga umwana uri under 17 ari kujya ari gushaka sibyo aragiye ushatse umugabo mu bintu bigutunguye utaruze inshuti yawe ku myaka mikeya cyane ugasanga agiye nyine arashatse nyine ibyo bintu muri uri kubona biri guterwa n'iki nanjye nyine mbona ari ibintu bitunguranye kuba ari umwana wafite imyaka 16-18 ngo agiye gushaka nyine ni ibintu bitumvikana muri make urebye nyine wowe ikintu ndi kukubaza ni nk'izihe mbogamizi uri kubona cyangwa se ni ikihe kintu kiri gutera ibyo bintu biri gutuma umuntu ashaka vuba imbogamizi nabona ya mbere ni covid-19 nayo yagize ingaruka zikomeye ikindi nyine wasaga n'abafite ubushyuhe ati bafite ubushyuhe noneho se ubushyuhe hari ibintu nari kumva neza nyine abana bafite ubushyuhe nyine baba bafite ubushyuhe bwo ntabwo sinzi ukuntu twabisobanura ariko nyine ubwo twabivugana ubushyuhe nyine babatera nyine akavuga ati ngewe ndi kubona nta kindi gisigaje ari ugushaka nyine wumva nyine levo ikurikiye ari ukwishakira umugabo cyangwa ugushaka umugore yumva nta kindi kuki utarashaka njye ni uko nzi ko ejo heza ngomba kuhategura ubu ngubu kandi ko ngomba kuhategura ndi singo kandi ndacyari muto cyane yego maze nta bantu ruta ni nka bangahe uruta bamaze gushaka ni benshi cyane barenga n'ijana kuki utagenda ufite ubukonje
nagarukanje mfite ahubwo nyine mfite goal nshaka kuzageraho. Okay, gerageze noneho ikintu gikurikira turi kugira inama abo bakobwa noneho bari kuri iyo myaka sibyo ahita ashaka noneho bakoreye procedure uvuga ati umuntu yemere gushaka kuri iyi myaka urumva kuri iyi myaka ugakora ibi ngibi festi ureka tugendere kuri wowe ufite imyaka 20 uri muri kaminuza ubu babwire goal zawe tumire nkaho turi kubahereza urugero abari munsi batarabikora bazakwigana. Yeah, actually nyine imyaka yo gushaka ni imyaka 21 umuntu ababyemera ariko ntago ari itegeko ngo yitushaka rero kuri njyewe ku myaka 20 yanjye n'umwe ntago nzashaka umugabo kuko ndacyafite kwiga ngomba kuzashaka umugabo nyine nyuma yo kurangiza university. Yego urangije university ntago zahita ukomeza. Oya ni ndangiza university nzabanza nshaka akazi hanyuma nyine iby'umugabo bizakurikiraho nyuma. Dina twihuse ni izihe nzozi zawe wakuze oya duhere wakuze ufite izihe nzozi? Ya nyiri muto cyane nakuze mfite inzozi zo kuba kuzaba docteur ariko nyine nkimara kujya muri trancome ngiye gutangira gufata section ntabwo byakunze nyine ko mfata section ihuye no kuba nazaba docteur nyine byabaye ngombwa ko njya muri windi section itandukanye nibyo nifuzaga deja inzozi zanjye ziba zirahagaze aho ngaho. Ubu ngubu uri kwiga iki muri kaminuza? Ya muri kaminuza ntabwo ndafata faculty ariko ndateganya kuziga communication. Ngubu niyo uri kwiga nyine iyo abantu ujya kumuha iti cyane n'ubundi uzaba uri dogiteri w'amakonekisiyo yose ibintu byose tu. Ok ni uvuka mu bana bangahe? Ya mu rugo turi abana 7 ndi umwana wa gatatu. Umwana wa gatatu. Dina ni ikihe kintu cyakubabaje tuvuge wenda cyabaye ku mukobwa mugenzi wawe turi ku bakobwa cyane cyane cyabaye ku mukobwa wa mugenzi wawe kavuga uti mu bana tuvukana bose Imana izamfasha iki kintu kinzamubeho? Ya ikintu nawe nyine cyabaye ku bakobwa bagenzi wanjye ni ugutwita nyine utararangiza amashuri nicyo kintu nabonye nyine kibabaza cyane gucikisha amashuri muri make. Okay, gerageza duhereza ubuzima bw'uwo mwana uvutse nyina ntarageza 20 urumva isi nawe wenda ari munsi aho ngaho gerageza dushushanyiriza ubuzima bw'uwo mwana. Da byangora kubushushanya ntabwo nzi gushushanya dejo nyine ni nko gukora mind mapping nyine ukahita uvuga uti bya bimeze gutya umwana bameze gutya cyangwa se ushaka kuvuga umwana araryarahaga aba yambaye neza whatever. Birangoye kubishushanya ngewe birakugoye none se nga nyine tubwire dukurikije ahantu turi sibyo ndakubajije umwana wavutse akavuka ku babyeyi bombi bataragize 20 nabo bakererwa gisaba iwabikabutura gisaba iwabiki niki nyine ikibazo mbona cyazabamo ingaruka ziza ku mwana ubundi nyine kubera ko baba batarashatse babiteganyije nta kintu baba barateganyirije umwana cyahazaza nyine mbona byagira ingaruka nyine zikomeye ku mwana. Izihe ngaruka? Ya birashoboka nyine ko ababyeyi bagira n'amakimbirane kuko baba batarateguye kuzabana nyine cyangwa biba byarabaye nyine ari par accident nyine bikabagiraho ingaruka wenda bagatandukana kandi ababyeyi batandukanye abana bibagiraho ingaruka cyane. Wenda twihutira ku musozi ku minota twa waduhaye gerageza ugire inama young ladies abantu b'abakobwa bose bari hano hantu dutuye mu kiziba ubwire uti ngewe ku nama mbahaye nk'abari umuntu abanjye cyangwa se nk'abari nk'abakuru banjye ni izihe nama mbahaye? Inama nabagira inama nabagira ni nyinshi. Icya mbere nyine nababwira ni ukureba inama ya mbere nabagira deja nyine ni ugufokasinga kuri goal zabo bafite bakirengagiza nyine ibindi bintu byabarangaza bikazatuma batagera ku ntego zabo bafite z'ahazaza. Murakoze tunabashimira cyane dushimira Dina Mutarutwa ku mwanya waduhaye nyine tunababwira ngo abakobwa nyine ejo hanyu nimuhafite mu biganza byanyu nta wundi muzajya kubabaza komeza ukore subscribe comment share ubundi murusheho kuryoherwa n'ibiganiro bya Gatv Show. Now we're done.